papa, ndagukunda. Imbunugira ngo mbeho ndazibona. Imbunugira ngo nagire icyo mbura ndazibona. Amajoro urara udasinziriye ushaka icyadutunga. Papa, kuri tanga cyane, uri ingenzi mu buzima. Papa, papa, kunera ishema. Papa, oh papa, papa, ndagukunda. Uti papa ndagukunda byaje bite kujya kubategeka indirimbo bakugita irimbiye mama. Nabonye ngo neza usanga papa agera kugira ngo tubeho. Aho yaraye I Karongi, yaraye mu Ruhango kugira ngo twishyurire minerivare. Niyo mpamvu ariwe nayikoreye. Wiga mu kangahe? Niga mu wa gatatu primaire. Mu gatatu primaire. Muganiye na Sage kuri 0780794174 na 0780794175 kuri 0780765569 na 0783098964. Waramutse neza. Sage wamwumvishe. Niko bimeze cyane uti courage yindirimbo yise amaso yacu twahanze Imana sanswe ari muri kirize se byo kubera iki wifuje kongera kuyisubiramo nasubiyemo igitero ariko nishakira nasubiyemo inyikirizo nishakira ibitero wishakira ibitero. Reka tuyumveho gato ubundi tugaruke tuganira n'uyu mwana w'umuhungu imyaka icumi yatubwire kuba yarahisemo gutangira umuziki ku myaka y'imito nk'iyingiyi ababyeyi bakabimwemerera bakanamufasha no kwiga byose bibasha kugenda bikora n'ubundi bwusange rero tuganira nawe mwese mugenda munagana nawe ku murongo wa telefoni reka twumve indirimbo ubundi ngaruke dukomeza n'ikiganiro cyacu ngenda cyari ryaziva uracyari kunyumva neza cyane ku 95.9 Radio Huguka ndi kumwe na Rwema neza stage uyu mwaza imyaka ine mu muziki imyaka ya bicumi. Yego. Wabaye icyamamare. Yego. Ku ishuri bagufata bata abandi bana mwigana ibyo byose ni urungano ruto rwa rugenzi rwawe imyaka icumi barahari bagenzi bawe mwigana mu wa gatatu bababona bavuga bimeze bite ku ishuri. Nta kibazo kiba gihari. Avuga twigana icyamamare. Saje abana bagenzi bawe batoya usanga mu myaka nk'iyawe nk'itandatu gutyo we byaje kugera ku ivyo mwegerekanye inyimbo nkuru mu muziki n'ubundi ni ibintu wiyumvaga mu rugo ati ndaririmba mu rugo bakabikunda cyangwa ni mu rugo ntibabagize muri ari kugira ngo bitu no gukora n'ubundi kuri imyaka bumva abandi bahanga ndavuga ngo none se hariya bumva bigenza gute nibwo nahanze indirimbo shuri ryanjye kuri ryanjye nibwo ndangije ntiriye mbashoye cyanjye barangije papa watashye ndayibaririmbira baravuga ngo ni nziza cyane bayinjyanira muri studio isohotse izaye nziza cyane barishima baravuga ngo nzajya mpanga n'izindi bazajya bamfasha iki gihe ku myaka itandatu niwe yandikiye indirimbo uwo kangahe mu ishuri aratwite Sage nuko rero bimeze neza cyane turacyari kubwira na Sage Bugariye nawe kuri 0787974174 na 0787974175 uganiye n'uyu mwana ukiri muto azibona ngewe impano n'ubundi ikomeje kugenda inkungura ku rwego rwo hejuru urumva yuko imyaka itandatu ugatangira kujya wandika indirimbo ukajya muri studio bari ibintu bitoroshye cyane iyo uri muri studio ntabwo uba ufite bwa mbere nibwo nageze ubwoba ariko ariko ubwoba bwagiye bushira ntabwo nkigira
uyu munsi uragenda gatwika eh niki kigogora cyane iri kuri coding indirimbo zawe bya byose maze kukimenya mo gutangira igitero cy'ambere kugendera mu njyana n'ibyo yongora ariko iyo ngeze ku cyakari cyangwa icya gatatu biba nta kibazo oh ngo byoroshye abahanzi bo hanze hano mu Rwanda ujya ubakurikira yego nkandi ukunda ubu ngubu ukunda Bruce Melody hari indirimbo uri gukunda muri iyi minsi ye katunyoroshereze mu bana fasta bumva uryoheza karimbo ka Melody uri gukunda ndagufasha mbwira ya yindi baririmba bagute ndahita nkubwira yari yo ngo bayama frisco basa naho moli kasanya za menyere inga karimbe neza urumva kwiza ho moli ndetse n'inga gari za menyere bimbatse ungirishwa abantu bumve kuri kuri ibyo biri ba Bruce Melody eh witonze neza Bimbatse yo nabaye cyamamare ubimbatse yo nabaye cyamamare padu padu Bruce Melody mukundira iki kwagira indirimbo nziza ukundi wumva afite indirimbo nziza kugeza kuri ubu ngubu nabuze mbona indirimbo zawe ziganza mu ndirimbo zaririmbiye Imana sibyo ndetse n'indirimbo z'ubuzima busanzwe hari igihe uzaba ugatirenda reka nkore nk'iza Bruce Melody eh yego se ko mbona wagize isoni turi kuri radi eh reka na Saje kugeza uyu munsi wa none turi muri 2021 ababyeyi bawe iyo bari kugufasha ubona babyumva neza nkuko nawe ubyifuza barabyishimira cyane ubw'indirimbo irangiye baravuga gukomereza ntabwo bibangamira ishuri ryawe wiga bibangamira nk'amasomo yawe wenda nawe wumve tuba watangiye kuririmba utangire kujya ugenda ucika intege no kujya ku ishuri rimwe na rimwe bigabanye oya sinjya mpfa guseba cyatse narwaye ariko ibintu byo guhanga nyine biza mu kiruhuko iyo ari iminsi yo kwiga ubwo nyine ni ukwiga niba aricyo wifuza kumubaza ku murongo wa telefoni cyangwa se icyo wifuza kumugiraho inama ni 0789 74 74 na 0789 74 75 uganiye nawe ubundi yatwaye gato turaza kubona nawe tumusezerera Imana iyo yumvise wane yesaye waramutse neza saje wamwumvise sawa urakoze cyane yesaye akaba yerekeye twagarutse rero n'ikindi gice cyacu cy'ikiganiro hamwe na Sage agira turirimbira ku ndirimbo zigeze zitandukanye tubwiye yuko indirimbo ya mbere wanditse ari ishuri ryanjye ishuri ryawe turirimbireho nayo twumve ukuntu bimeze ishuri ryanjye nkunda ritanga uburere n'ubumenyi ishuri ryiza rirangwa n'umurava ni ikinyabupfura ndashimira mwarimu witanga buri munsi ubumenye gusoma no kwandika ishuri ryanjye nkunda ritanga uburere n'ubumenyi ishuri ryiza rirangwa n'umurava ni ikinyabupfura ndashimira ababyeyi bampitiye mu neza bakanjyana kwiga kuri Saint Andre ishuri ryanjye nkunda
tango burere n'ubumenyi shuri ryiza rirangwa n'umurava ikinyabupfura nuko bibeze cyane rero ati ishuri ryanjye ni isaje abandi bantu babiri ku murongo wa telefone ngendagana ku musozo wado wi sawa urakoze cyane alo alo wanawe akaba yakomeje turagira tugare na sage mwese muri kugenda munyereka yego turi kubona muri bibije bigiye bitandukanye by'igihugu cy'u Rwanda alo nasubize mwana ufite imyaka ingahe ufite imyaka 10 Eh wabyumvise hello Oui Allô Nuko bimeze neza cyane n'ubundi burusange n'abandi bana nkabo ngabo n'ubundi abo tugerageza kugera tuganira nabo twumva uko abyifashe Yes I Oui Yego Elike Urumva bikora fresh cyane Sawa nuko bimeze ni Eric irwamagana nawo muri twitwa komeje n'ikiganiro cyacu n'ubundi muri rusange indirimbo ya yise papa akaba rero yavuze yuko akunda mu zindi ndirimbo zose kurenza izindi muzo yakoze n'ubundi muri rusange avuga ati ndebo majoro papa rara Allo Allo Ndiyo ushaka kureba video y'umwana tuganira wose kujya kuri YouTube yanjye ifa ndiyazi 250 rwose kuza kuyisangaho urebe umwana kabisa ko bari na sharp bite y'ubwoba ari ukuntu uri kuganira n'umuntu kabura mu buzi Zaje abandi bana bagenzi bawe se babagiriye inama mu bigendanye n'umuziki abandi bafite izindi imana zitandukanye ibagire sha yagiye nabo nk'icyamamare nabagira inama ye yo kukuza impano bafite no kutitinya niko bimeze cyane iki kintu se wumva wabwira ababyeyi bawe tugenda tugana ku musozo Abasuhuza. Wakoze cyane kuza kuri uyu munsi kuganira natwe. Ubwo n'ubutaha uzagaruka. Yego. Yitwa Sage ujya kujya kuri YouTube n'indirimbo ze zigiye zitandukanye n'umwana yashyizeho naho ubundi nuko nk'uko byari byifashe nuko ikiganiro n'imitipe byari.